Ni amahoro. Somaho gajyohe. Uti Gajyohe rwose. Ha, rwose. Ahantu kagawutawe. Reka nanjye mbasuhuze bene Imana, turabasuhuje bari mu Rwanda umu no mu Rwanda rw'iyo, abadukurikira haba kuri Rukizangabo Shami Official, Inkora, ndetse no kuri Muganga Rutanga rw'Amaboko TV. Imana y'u Rwanda ihorana namwe. Rukizangabo, nanjye ndakwakiriye Urakoze. kuri Muganga Rutanga rw'Amaboko TV. Urakoze. Ushobora kuba ari ubwa mbere dutaramanye gutyo imbona nkubone aho ngaho. Ndagushimira kandi n'ibibazo ubajije, ibibazo watekereje ko twaganira, bitari na bishya mu by'ukuri, kuko abantu barasanga twaragiye tubyiga mu bundi.